ngo ubwo yavaga muri Amerika ngo ashaka kuba ngo yaribagishije indo ari namakuru avuga ko bibaye byarabaye yaba afite forme zo kwiba ubwo nyine bivuga yuko niba iko kwiyonda yarayibagishije nkuko bivugwa ubwo nyine ushaka kuba nyine yaravuze ati ngende umunyantege nke sinje kwirukanga na za nitura sindangi kanameneka none se wigeze ubona hari umuntu bahoma bahere nanjye ngo bahoma bahereza nusa sima yo guhoma inda wabonye sima y'inda haribaho ubwo rero amakuru niba avugwa amakuru avugwa kuko niba Bruce Melody yaragabanyije inda ejo ndabizi ko nanuza na Brian barabimushinjije ngo yagiye kwa muganga cyagiye yararwaye maze iminsi ngo arwaye ngo yari yaragize ngo ikibazo umuntu ngo baramubaze mu nda ngo abandi bavuga ngo yagiye ngo kugabanyisha niba ngo ari amabere ibintu byo kugabanyisha ndabyo muri iminsi ngiye maze kubirambirwa umuntu azana ubwo rero nzakora urutonde rw'abantu bagomba kugabanyisha inda nzahera kurinde tuzabanze nawe wihere nawe ubwa turabigushinje yese nge mfite inda nawe urayifite ubwo nyine muzanyere kuwa yineye twikomereza ikibuno cyitwa Mutesi Jore cyateje ikibazo gikomeye cyane cyahungabanyije imbuga nkoranyambaga cyane ko yanitangarije ko yari yagiye mu ahantu runaka yatumiwe agenda muri ngo muri class ibintu bigaragazwa n'ifoto yamaze gushyira hanze ari kugenda kenda rwose cyangwa se video ari kwikata yerekana imiterere y'inyuma gende bigita ngo ni zigzag ikibuno cyo cyamaze ku ubanza ari na mpamvu internet z'ejo ziriwe zidakora cyatigishije abantu imve na internet z'ejo ziriwe zidakora neza kwa ko umuntu wese yagiraga gushya gushaka iyo video agasanga internet nikora akwiriye muhite uzabaze ka buto ni kibonke ni ubizi neza nge nabyo nzi iki kiri cyakabiri cyavuzwe cyangwa se cyahuyushijwe namakuru avuga yego bivugwa yuko Bruce Melody ngo atubakiwe ngo ikitwa ngo ni urubyiniro cyangwa se stage ngo ndetse yanasabwe kugira ngo aririmbe bimwe bya bindi byo kwirukanka muri stade kandi ngo kubwi intege nyeze oya watabasha kwirukanka ngo ushobora guhitagwa mu kibuga ngo kitura hasi Yes, reka nangire mbakira mwe mukurikira ndetse mukanakunda ibiganiro byacu dukora umunsi ku munsi. Yewe mbabwira ngo Imana ikomeze ibatere iteka mu kazi kanyu, ubuzima bwanyu ndetse n'ibyo mushora n'ibyo muteganya kwinjiza. Imana igiye ikomeze ibahe umugisha. Ariko nibutsa n'abatarakora subscribe, share cyangwa comment. Ese muhi buri warubizi ko hari abantu bajya bakora subscribe kabiri. Iyo bikoze gutya bivuyeho. Ibivuyeho. Hari umuntu umubwira ngo kureso mbese mu buryo bwiza bwo kuvuga ubundi uramubwira ngo utarayikoze kwa ko hari igihe ushobora kumubwira ngo ngere uyikore ugasanga wongeye ubwayikuye yewe nuko mbizwa muri comment njya mbona abantu bavuga ngo subscribe se sinyikora buri munsi hari n'uwo muhora akakubwira ko nyine ngo yayikoze inshuro nk'icumi ukibaza ziracyariho aho urayikura yisubiza ayikora yisubiza ni ibibazo reka rete nanakwakira rwose ndabona wambaye fresh sinzi niba cameraman wanjye ari buze guhera hasi akaba ngo ukigare mwambara neza kabisa hasi nambaye nabi mwambaye neza kabisa ariko ni amafaranga tu ariko niyo byiza biba binyereka ko agafaranga ari kugenda kaboneka ubura amafaranga buri kudasana neza oya ubura amafaranga ubuse mu bantu babuze amafaranga nawe urimo mama uri kundanya mbona ndasa n'uyafite kibazo cyanyu ntabwo waba ufite agatama keza nk'aka ngaka kuko nawe urayibura yafite da uyu meze neza mwana wanjye meze fresh kizigiye nawe umeze neza na mutima mubi kabisa ndashimira Imana ndakubona neza hano ku ruhande hari utuntu uri kugenda wegeranya nakomeje gukubona nawe umeze nyine negeranya utuntu hari utuntu wegeranya kamwe ku kandi uyu munsi nuro dufite aya makuru rako numva nuno umenya hari waje uri kasha amako reka ndekera uyu munsi kano kanya turi Nyamirambo ahitwa kuri Urban Breeze ni ahantu heza bagufite sinuza serivisi zitandukanye zirimo nk'ibijyanye na sauna steam abantu bakunda sauna steam ibyo ni serivisi imwe bagufitiye ndetse bafite abahanga mu kubikora ujye ukora ka sauna
cyane burangiye niko kano kanama uzuko aribwo bwa mbere nabanje kwibona ndu umuntu w'umugabo ngambara igitenge hari abantu bazi kwibitenge byambara abadamu gusa nawe ujyambara igitenge nyumugashyiramo agasuna sauna ni nziza ituma abantu baruhuka sauna ni ikintu nyine urabona twa kuno mufite na gatoto kandi babona natangiye mvuga ngo meze neza ndabibona nyine ahantu udasaza igihe cyose eh urumeze neza ndi ka sauna wa muhungu shano kare kwimana ahantu kabisukire kwabwira abantu neza ni Nyamirambo mu Nyakabanda ugeze ahitwa kuri cafe Nyakabanda uramanuka gatoya witwabona munsi rusengero rwa Kizito gatoya bitubone etage ari muri etage witwabona ni icyapa cyanditseho Urban Breeze nimero yawe ya telefone 0794 296 9 6 iyo ubahamagaye bakurangira neza kundusha kandi ukitabwa nande Sara abandi batanga service harabandi batanga service nziza tari abategarugori cyangwa tari abari ubundi nanjye karagasitone ucyumva umwara kwitabye bitumuyoboza ubundi bari nakuyobora umva ari nabyiza uvuga atanu ko biri koze service rabe uranihuta uranihuta waze nka cyamwire cyo kwitabye harikijwe cyikwita ukagituga tuzungu nibaza kumara mu ngombo nibaza kunyica ubwo ushaka kumpamagara nka saa saba nakwita bukaza saa 3 z'ijoro No naye nijyana kwibota se kudaheruka kuza gukora gasauna bigatuma ubona byibuka yituze. Se sibyo rata. Oya nibyo kabisa. Twitangira ikiganiro cyacu. Yego. Uyu munsi nateguye topic isa nkaho y'ibintu biba bitrending hano mu gihugu cyangwa se ibintu biba bigutrendinga muri show business yacu reka nyite gutyo. Ariko mushaka kugira ngo tubiganireho ndetse turebere hamwe bino bintu biba bihatse cyangwa se bino bintu babivuze iki nashatse gusobanura iki mu minsi yashize twumvishe isaga zitandukanye ariko zose zibandaga kwitwaga Bruce Melody cyangwa se Itahi wacu Bruce aho hagarutsweho ibintu bitandukanye ndetse yarafite ibitaramo bitandukanye yarafite amatuwa atandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari naho uyu munsi witwa ko arimo gukora ibikorwa bye byinshi ibi bikaba byarabanjijwe na indirimbo yakoranye n'uwitwa Shaggy benshi mumaze kumenya benshi ni kirangirire ku isi yose ni indirimbo yakoze yitwaga When She's Around ndetse uyu munsi amaze gukora muri version zirenga ebyiri meruka mbona agiye kwisohora no mu gifaransa nayizasohoka mu itegereze no mu cyesipanyoro ahubwo nawe ubanza azayisohoramo akandi mbishaka ko yaramufunguriye amayira mu buryo bundi kandirimbo ni ndirimbo urumva ko niba ari ndirimbo ishaka ko yarabaye mega hit urumva ikaba yaramugejeje no kurwego uko uyu munsi ashaka ko bayatega indege akajya muri Amerika kongera akagaruka mu Rwanda urumva ko abarabonye mu nyine ikintu kidasanzwe naga byo nshaka kuvugaho cyane ubwo nshaka kugira ngo ngaruke kuri saga yabaye ejo ubwo yangaga kujya kuririmba ku kibuga cy'umupira cya Pele Stadium Kinyamirambo aho yaratumwe n'ikipe ya APR FC mu gihe yaragiye gufata igikombe getse iri kwishimira insinzi yacyo amakuru ntabwo yamenye oya nyamakuru nayo yamenye ahubwo ngiye icyo nshaka kumenya kuvuga ndashaka kwanza kumenya ubundi yandiye iki kujya kuririmba nibyo nshaka kugira ngo nze gutangira ngende nabyo mbigarukaho yego akantu ku kandi tujyana tumanuka reka twandi turebe urugendo rwo kuba yaragiye muri Amerika kwako mu minsi yashize humvikanye urugendo rutunguranye rwitwa Bruce Melody bivugwa yuko agiye muri Amerika ndetse benshi bibaza impamvu agiyeyo na gitaramo afiteyo ariko bivuga ko yaragiye muri interview na bindi bintu nyine bidasanzwe ariko kumva ko Bruce Melody agiye gukora ibiganiro kumwe ku maradiyo atandukanye hariya harimo izitwa za iHeart na maradiyo akomeye ari international muri bira bihugu ndetse no ku isi yose kumva ko agiye gukora ama interviews ku ma televiziyo atandukanye ni ibintu biba bidasanzwe cyane cyane ko umuhanzi nkuriya nabo ababikeneye ariko abenshi bayikora bafite n'ibitaramo hari ahantu ariko we niba ashaka kuba afite indege akazamuka akajya muri Amerika muri interview mu gihe mu Rwanda zikora kuri acano yabo bazanye ibyo bintu biba birimo akantu ariko rero nanone mu bundi buryo cyangwa ubundi nanone wabifata nk'ari indi ntera nziza kuko niba yagiye gukora interview ku binyamakuru mpuzamahanga bikomeye ku isi nabyo ni n'ayandi mahirwe agize cyane ko nkotinze ikiganiro nabonye uwo umujyanama muri kamwe nkobe gukira coach Gaheri yavuze ko ngo yaje baje kubona
ko hari ibintu batari bazi muri industry ijyanye n'umuziki bakora ngo ko gukora indirimbo nyinshi cyane atari byo byiza aho gushaka gukora indirimbo imwe ukabanza ukayikora icyo bita promotion mu buryo bunini ukazasohora yes ugasanga rwenda nabo barahise bajya muri uwo mujyo kuvuga ati nta natege indege nganya muri interview kurushwa nasohora indi ndirimbo bora byumvuta byari ibintu byiza kandi urumva ko nabo rushaka gusanga rero n'izindi projects agomba gukora z'indirimbo ariko tugiye kurebera rimwe mu bintu bitandukanye cyangwa se mu byavuzwe yego icyari kimujyanye yo niki Icyambi twakivuze turavuga ngo yaragiye muri promotion y'ibikorwa bye cyangwa se kwamamaza ibihangano bye. Icya kabiri cyavuze cyarenze cyanahwibishijwe. Yego. Bavugaga yuko yagiye kugabanyisha indaye. Ariko ibyo byaje nyuma mu bihuha kuko ntigeze yanonsa kanye kugabanyisha. Nibyavuzwe. Nibyavuzwe. Yego. Twakomeje. Icya gatatu cyavuzweho. Mbere yuko yaze kwako aza no mu Rwanda yaje bucece. Mbese na mbere yuko agera mu Rwanda habanje kuza inkuru y'uwitwa Gasaro cyangwa se Diane babyaranye umwana uyu munsi ufite imyaka 8 ugiye kuzuza 9 yego aho bamuregaga yuko nandeza atanga amakuru angeraho avuga yuko iryo joro cyangwa se ku itariki 12 yageze mu Rwanda bucece ndetse ngo ibi byaje kumenyekana nyuma yaho uyu Bruce Melody ageze mu kibuga cy'indege mu ibanga rikomeye ndetse hari n'abandi banyamakuru be bagejeje kugira ngo baperereze amakuru bamenye yuko Bruce Melody araza kuza muri iryo joro nabo ngo byarangiye abatengushye kandi bari bizeye ko baraza gukorana n'ikiganiro yabibabwiye se cyangwa bo bwa bari ko bari amakuru baperereje Karibuze kandi koko byari byo ariko tumwe turabimenyera ko akeshi muhanzi yikini yagiye kuza akababwira ati agahamagara abaza kuba ati muze kuza duhure aha ku kibuga none niba atari yigeze atanga ayo makuru ku banyamakuru umva se bakaba bari bipanze akazi bakamubura yabirenga byagenze urabizi ko Bruce Melody uyu munsi asigaye afite channel atangira hiyo ama exclusive interviews yes abanyamakuru bo bamaze kubona yuko bizabagora kuba Bruce Melody azavugira kuri mikorofone zabo bipanze akazi Baravuga ati bakoze ikintu cyitwa inama. Baravuga ati Bruce Melody koko araza kuza. Natwe reka dukora iyo bwabaga dukora ibishoboka byose tuze kumutega uwitwa Diane. Bareka azaza bikaba impamvu yuko yatuma avugana n'itangaza makuru. Ubwo kwako Diane rundi afite relation iyo wenda y'ibintu wenda bahuriyeho ashaka kuza kamwitega bo bakazana kamera zabo mushakishamo makuru. Bazanye na Diane ku kibuga se. Kwari ibintu byabaye. Mbese ubwo bwa ryo kugira ngo bategure content kariyo bintu byarabaye abanyamakuru bamwe bari bahari ndetse nuko habayeho ikintu kitwa ngo ni ubutasi bwaje gukorerwa ku kibuga cy'indege habaho undi muntu watanze amakuru ahereza uwitwa Bruce Melody amubwira ngo ugende gake kubera ko hano harano bakugenze runono Nuzuhubutse cyangwa se ugasohoka mu kibuga kirikare utaramenya amakuru y'ibiri hano hanze nuko hano hari kamera zirenga 5 zose zigutegereje ndetse n'uwitwa Diane yamaze kuvanwa mu gihugu cya Uganda ari naho yaramaze imisi Ibi byatumye uwitwa Bruce Melody agira ku kibuga cy'indege yaje kwihisha kagira inkuru aho yanyushijwe naho yaciye bijyaje kuvanga abanyamakuru bo baravuga ati uyu muntu aciye bivuga ngaho yakaba yasohoke bamuteye ese kwako kwavuka niba utemera kwako kwavuka ryo hako kazi kwiruka uyu we yiruka nsace he bivuga ngo aho yagombaga guca bari bamutege ama kamera si we yaciye nuko byagenze kobera ko nuwitwa ngo numunyamakuru we umukoresha ibiganiro kuri ya cano bazanye na ubwe niyo koze interview ariko yakagombye kuba afite amakuru ya nyayo ko atari buze kwaca cyane kare n'ahacisha ibiganiro akamenya aho undi muvuno bari buze gukina nk'abantu bakorana akamufatira handi abandi batari ibyo rero nawe byarangiye interview atayibonye aho ubiyonyo byasigaye muri management hejuru barabyikorera bamaze kubyikorera tuza kumva ko Melody yageze mu Rwanda bucece inkuru yagombaga gutegura cyangwa se yo prank yagombaga nagari na prank urumva ko byari ibintu byari byapanzwe byarangiye inkuru nayo igize ute iciwe amazi bivuga ngo abanyamakuru batashya amara amazi aka kanya nago tuzi version ya Bruce Melody kuki avuga ku mwana we cyangwa se icyo avuga ku ari ku mugore we ndetse n'ikintu twaje gusanga yuko
n'uwanditsi iriya baruwa cyangwa se uwakoze iriya baruwa ivuga kuri Bruce cyangwa se isaba indezo kuri Bruce Melody yakoresheje amazina asa nkawe arimo kurigera ari nk'umwana urimo kurega papa yuko adatanga indezo uyu munsi wegeze wumvira kese yongera kuzamuka ariko muhe nanone hari akantu nshaka ko tugarukaho nk'umunyamakuru nzi neza kuzikwanariza urabizi ko cyane cyane nko mu bintu bijyanye na showbiz umuntu wese wo muhitinzira kandi nkoresha muhitinzira n'ariko kuvuga umuhanzi gusa ari iranje buri gihe agakora inkuru ishobora gutuma guma mu matwi y'abantu ibyo ntibyawe nabyo biri mu bitizwa umurindi na Bruce Melody cyane na management ye kugira ngo umuhanzi wabo agume cyane mu matwi y'abantu cyane ko ari kuvuga ko ashano mu minsi iri imbere agiye gukiranza album akaba yashaka inkuru zihoraho zigomba gutuma abantu bumva ko hari tukatunuma mu matwi dukomeza kuducharenginga mu matwi nuko rero byagenze ntiyagize n'icyo abivugaho twongiye kuza kumubona yagiye kureba basket yego cyane ko arimwe mu mishinga bavuga ko bafatanyijemo na management yego twongiye kuza kumubona avuga yuko bagiye gufungura ikitwa Kigali Universe ari gutera penalty nande baranabigereye ariko na mugenzi we yego ndago nshaka kumugaruka mu mazina twaje kumenya yuko ari muri timu y'abagomba nayo kuzatera umupira cyangwa se ari muri timu y'abantu bagomba kuzagaragara ku matariki za 17, 17, 17, 18 ku mikino izahuza amakipe bapanze ari arimo barwemeza mirimo nyine bafite amafaranga babajeje tafaranga hakazamo abanyamakuru nyine hakazamo n'abahanzi sibyo ra na amakipe agira muranga yose agomba kuzakira muri ayo matariki ari imbere ikibazo kano kanya umuntu yibaza nyuma yuko agaragaje yuko bagomba kuzafungura ikitwa Kigali Universe kandi bizaba mu gihe cyavuba nubwo uyu munsi ataratangazwa itariki ndetse abanyarwanda bakaza kunenga urumva baje kunenga bikomeye uwitwa Jimmy Gatete bavuga ngo ni gute kuba twarize neza ko tukavuga yuko uri muri jane cyangwa se uri umwe mu bantu birangire bo mu Rwanda bagomba kuzafungura stade ya Kigali Universe oya ugomba kuzafungura stade ya Mahuri Remera ehe kuki umunsi ugiye gufungura mine iriya mini yenda nayita ngo karaga stade gatoya natwe turo turakabya muhire dusubira inyuma nyine ni ibintu abantu bibaje kurandi kwako izina rya Jimmy Gatete mu Rwanda ni izina rifite ibigwi cyangwa se ni izina ryubashye ndamwemerera se kuba yagenda ashyigikira ibikorwa byo turaze kubivugaho nabyo iyo turaze kubivugaho nabyo yego twakomeje Jimmy Gatete ni umunyabigwi w'umunyarwanda ufite izina rikomeye ndetse ufite ibigwi bitagereranywa bidafitwe n'undi muntu mu minuza muri kariyeri wenda ya football ni umuntu ugomba kugaragara mu bikorwa bikomeye ahubwo bikorwa bindi bitoya nabyo bikaza bishamikiye kuri cya gikorwa kinini ndabivuga gutya twari twize neza ko uwitwa Jimmy Gatete ashobora kuzaza gufungura stade y'Amahuri Remera wenda akaba wenda yanafungura nyuma wenda nizo za Kigali Universe kwako iri kariya nagashami gato nk'aba se ku giti cyane nk'umusesenguzi batureke kujya kubara ingaruke kuri wowe nyirizina ukumva byaba birimo imbogamizi cyangwa bitabigaragaje isura nza ko yabanje gufungura gato mbere yo gufungura inini ubwo se ubwo reka nkubaze njye mu makuru angiraho kano kanya ambwira yuko mu birangire bizaza mu Rwanda harimo n'abariya bari jandi bakomeye ku isi baje bose bazaza urumva ko ushano gusanga wenda Jimmy Gatete wenda zagaragara nk'umunyabigo wenda wo mu Rwanda cyane ibyo ntibyabura urumva ko nabwo ni cyagitekerezo igihugu kiba cyarakoze kikavuga ati stade tugomba kwihesha iki ishema yego tumva ko Ronaldo yaje mu Rwanda sinzi inshuro ashaka kubageze muri Afrika ariko zirabarika kumva ko abitwa ba JJ Okocha baje mu Rwanda n'abakinnyi birangirira uyu munsi bafite izina rikomeye nabandi nashatse kuvuga nabo ba Drogba nabandi basamwere tushobora kubabona inaha cyane koko batari n'ubwa mbere baba urumva we ntabwo baba ari ubwa mbere urumva nabo barebye ravuga ati yo nishobora gusanga uyu mukinnyi wenda atazaba hagije ahubwo tuzamuzanira abandi nabo birangirire baba bafite amateka nabo mu gihugu cyangwa se mu bindi bice by'igihugu cyangwa se ku isi nabo bakazifatanya nawe ariko ku bijyanye na fanatisme cyangwa se imboni y'abantu babo babonye kuba
Jimmy Gatete agiye gufungura kara kantu yarisuzuguje ngerewe siko mbibona ariko ku Rwanda rumwe ushaka gusanga nawe kineye kubaho cyangwa se kineye guteza imbere umupira w'Abanyarwanda wenda umupira w'u Rwanda imbere ayo mafaranga yenda yahawe nundi nago yayanga ntago yaba yaziriwe habaye mu cyo nakwita kwikontraduiza ku bintu bijyanye no muri sport ko muri sport akenshi bo bizerera imyizerera abantu ba sportif cyangwa abantu bizerera mu gutangirira hasi kuko batangirira hejuru kuza gutangiza fondasiyo y'utuntu duto yagaragaza ati imikino ya sport yenda gutya na gutya yazamuka muri ubu buryo bo niho bizera kuko mu mpano zituruka hasi kuri kuruka hejuru nge ndumva bitakabaye impamvu kumva ko atangiye gufungura akantu gato kurusha ikinini kuko turi byose no kuri sport kwisuzuguza se kurimo nukuhe kanda ahubwo kuba yaje gufungura ka kantu gato biri gukangurira abantu ko wonyumvishira binye nago aka kanya na ruhande mbogamiye mu nge ndi kuvuga kuri kubitekereza by'abantu batandukanye bagiye basakaza cyangwa se bagiye bavuga yakaba yafungura stade amahoro deni nyuma kaza hariye ku ruhande rumwe rw'abantu kwako nge na ruhande nge mbambugamiye kwako football na wunyanyinjiramo cyane nge ngora kubijyanye na sport nako na kubijyanye na showbiz cyane by'umuziki ariko kwizina ry'umuri kwa Jimmy Gatete ufite ibigo mu Rwanda twagombye ko wenda tubona fungura wenda stade ya mahoro wenda kazafungura Kigali nyivasi nyuma ariko kubera ko sportif ari ikintu kirekire kandi utagomba gutsikamira ibito cyangwa se ibi hasi ibito rekana no nyuzema kandi abagomba wenda gufungura niyo Kigali nyivasi wenda niyo yanajya no kwatendinga ku mu gufungura wenda stade ya mahoro ntakazayifungura ahubwo nge numva stade ya mahoro bizaba ari ikintu bikiri official none kinini cyane kizanamugaragaza kari cyo cyicyarana muzanye na rero urumva ko nubundi ubwo tuzanamwoheza ajye gufungura n'icyo kuri Maison de Jeune cyane ko nejo yagaragaye mu gutanga igikombe cya APR naho yarahagaragaye nk'umuntu wigeze no kuyikinira yego sinziro nabyo niba bari buze kubikotinga ngo nabwo yakoze amabara wenda kuba yagiye oya biriya byo ni ukwishimira insizi kandi nk'umu sportif agomba kwifatanya n'abandi ba sportif bagenzi se buriya bareyo byabashimisha kandi sinayo gusabagaragaye bonye ko haje nabandi kubaza ku bantu bakurikira imipira rero buri abafana buri abahangana mu buryo bwinshi butandukanye abari bashaka kuvuga ati eh twebwe se ko tujya dukora ibirori ntaze kucyaje kuri APR kandi natwe yaradukini ariko igihe abaseburaga insinzi ni APR Ese baserebure yariyo kandi reyo ngo imaze imyaka 40 idatsinda ariko abakobwa bawe bafite ibikombe bibiri nacyo twakwikomereza ku bwino bwawe naribi urumva yego ibi byahujwe no kuba uwitwa Bruce Melody harabanje gusohoka ikitwa ngo ni afishe cyangwa se ikitwa ifoto ni bayita ifoto ibanziriza igitaramo imenyekanisha igitaramo ngo ndagukoresha ikinyarwanda cyane ifoto imenyekanisha cyangwa se afishe wenda mu ki mu rurimi rw'igifaransa afishe ubwo ni mu gifaransa ni mu gifaransa ubwo mu cyongereza ninuza ni post yego habanje gusohoka ifoto igaragaza ko Bruce Melody n'uwitwa Chris Izzy ndetse na Riderman bari bo bazasusurutsa bazaba bitabiriye umukino cyangwa ntabwo ari umukino bazaba bitabiriye umuhango wo kugaragaza cyangwa se wo kwishimira igikombe APR izaba yatwaye ibi nibyo kwa byaragaragajwe ndetse na bamwe muri bo abantu batumiye nabo barabigaragaje baranabikonfirima ikibabaje kinati agahinda nuko ku munsi nyirizina haje kumenyekana amavukura avuga yuko uwitwa Bruce Melody ataraza kuririmba ndetse ko byamaze gushyirwaho umucyo icyo kintu yambe byashenguye abakunda umuziki nyarwanda icya kabiri cyashenguye abakunda umupira muri rusange banitabiri wenda uwo muhango banitabiri bari baje kumureba kwako uyu munsi ushobora gusanga mu Rwanda umuntu utabona Bruce Melody kandi n'umuntu wenda ushobora kubota nakunda umupira ariko uri buprofite kuhita mureba akanareba n'ibyo by'imipira yego ibyo bintu urumva ko ni ibintu bibiri bihabanye urumva ko niba hari umuntu wiwenda ushobora kuwenda yishyuye kugira ngo wenda aze arebe wenda Bruce Melody byari bigoye ntabwo ugiye gushyuha twikomereze cyegeranye ntabwo twe twagira ngo tumenye ko kaba umupira ariho benshi twikomereze ntabwo turabigeraho wamfura yo waretse mwikomereze utuma nshyuha urumva ushaka kumvangira urumva aratakize igihe yego byababaje abantu ku rwego rwo bibaza ngo ese Bruce Melody amaze kugera kuri uru rwego rutuma uyu mugabo adashobora kuza kuririmba hano dukomere siyo dukomere n'ingasire turagenda tubikotingaho reka ngaruka ku mpamvu ya mbere yagaragajwe hagaragajwe yuko abatumiye Bruce Melody
ari abateguye ira celebration. Impamvu ya mbere akari yagaragajwe yatumye ngo Bruce Melody ngo ataririmba hariya. Kwako mu batumye Bruce Melody baravuga ngo ushaka kwenda bumvikanye ku biciro wenda ni bumvikano urabizi ko bashaka kwanga cyangwa yakemera bitera amafaranga bamuhaye. Cyari cyane ko na coach Gary nawe no bitera amafaranga afite wenda nubwo nayazi. Ariko ushaka kuvuga ati bagwaye miliyoni 20 izo nago twazikoreye. Aturabugamanyije urwego rwawe. Reka ngiye ngaruke kuri Bruce Melody ne bambara ngo dukomere usiyo dukomene ngasira. Bruce Melody numanze ufite management. Yego. Mpamya ko niyo negotiation yo kujya kuririmba hariya idakorwa na Bruce Melody ubikorwa na management ye bakemeranywa kuba umuhanzi wabo yagaragaraho. Yego. Kuki akenshi bihita agaruka Bruce Melody mu majwi ko bango yanze kuririmba kandi wenda hari management ifite igitumvikanye nabateguye umuhango ntibabyemeranywe jana ku jana bigatuma umuhanzi wabo atagaragara. Kuki Bruce Melody ari ugaruka cyane mu itangazo. Bruce Melody ari mu igeno rya 155 AM. Ariko 155 ni umuntu ni umuntu ufitwe mu nshingano. Yego. Ndetse samutamize n'imyanzuro. Yego. Imwe nimwe akenshi biterwa na kontra bafitanye nago tuzi kontra bafitanye uko iteye ariko muri management murashaka kuba yaza akabwira ati wemere kuririmba hano cyangwa se dufite igitaramo igihe kiniki niba ari pourcentage y'amafaranga ugomba guhabwa bitewe n'amasezerano uko uvuga aya wazabaraya yacunaya yego kwako natwe tugutakaza hi ibi ubwo ronyeka ko ashaka kuba harabaye negotiation ibumvikane ku mafaranga ariko nanone kurundi ruhande rumwe nshaka kugira ngo ukoreshe noneho nubwenge nyine ufata impande ebyiri nakuri umuntu ya posting avuga yuko igitaramo azakizamo ngo kumunsi nyirizi ni igitaramo yo kukizamo kwaga keshi kugushyira kuri afishe y'igitaramo undi bivuga yuko bayakwishyura ese wigeze akora video aka video ka sample ko kumenyekanisha abantu kazahaza cyane ni uzi neza yuko buriya akenshi niyo bagufasha uri nk'umanzi bagushyira kuri post utabizi uziko biriya baba gukoresheje mu nyungu za bira bintu bihanwa n'icya ako kana ndiko kagamye Rwanda gukwiye tukamenya se baramuganije banonsa kazaza kuri post niyo mpamvu rero niba yashyizwe kuri afishe hari habanje kuza ibigano kwa kunago nyeka ko abafite mu nshingano yo gutegura ira celebration bafata Bruce Melody akamushyira kuri afishe batamuvugishije icya kabirusha kugira ngo utekereze icyo tukivuyeho yego kwa kuko biragaragara ko amafaranga wenda ubwo bayumvikanye bikanakunda ahubwo ikibazo kikaba cyarabaye kuri wa musa abantu bamenya gataraza kuririmba iki ni kiri cya kabiri cyavuzwe cyangwa se cyahuyishijwe namakuru avuga yego bivugwa yuko Bruce Melody ngo atubakiwe ngo ikitwa ngo nurubyino cyangwa se stage ngo ndetse yanasabwe kugira ngo aririmbe bimwe bya bindi byo kwirukanga muri stade kandi ngo kubwi integenyeze oya watabasha kwirukanga ngo ushobora guhitagwa mu kibuga ngo kituraze ariko ni ibivugo ibyo byaravuzwe ariko ababivuga none se umubyo wa Bruce Melody n'ubuzi kandi twatanze ese Bruce Melody yakwirukanga ira stade yose aka inshuro zinga akayirangiza ibyo se bigatuma yica kontra aho ngaho namwe habaje amaranga mutima ibyo byatuma yica kontra kontra yihe yakazi nyine y'imikorano none se si ukumvikana nyine Bruce Melody aririmbira kuri stage kwamaze kwikubita hasi wewe na Bruce Melody se yirukanga nyine we ubyanonse neza ukavuga ati agatinya ko yakwibyo biri mu Rwanda umuntu bishoboye n'abantu batarenze batatu umuntu bishoboye wambe ni Senderi international yitaje kwiruka muri cya kibuga kandi arabyibushye nawe niba byibushye niba yishoboye afite imbaraga zo kwiro afite imbaraga Senderi avuga ko yari ibitoki yari ibiraya yari imyumbati yari ibijumba bitaza kurangira muza ko Bruce Melody atarya rero neza rero ukabimutera mpamvu kuko atakenyeze ngo yashoboye kuba ngo adashobora kwiruka muri cya kibuga n'amakuru avuga sha kugira ngo unega amatwi unyumve neza namakuru avuga ni ibivugwa kuri imihanda bivuga muri kontra barabanje barayemeza baza gushyira magatiki kukazirukanga navuga ati yo kontra nyitwe mugere oya bo barateguye bo baramwishyuye kwa ku buryo umuntu amaze kukwishyura sometimes akuza nawo na condition akakubwira ngo uzakora ibi uziruka ikibuga ariko se ubundi kiriya kibuga ubundi gushyiramo stage Bruce Melody akajya ubundi umufana yaza yakwishima gute umufana bamenyere kwishimira muri za cyane ko krisisi y'umunyamwe y'izanebe zari yahejuru urumva umufana yakwishima gute atari kubona umuhanzi amubona amwegereye ariko rwo Bruce Melody namubwira ati rero ikintu cyuzakora microphone ziraregeye zirasetinze wowe uzakora ubushoboka byose unyarabika wirukanwe mu bafana arabiti ubaririmbe niba yafunga match cyangwa se niba ari samoya ariko ndi yabonye ne ko atabishobora namakuru avuga
kandi harandi makuru ikintu cyakabiri cyavugoga harandi makuru avuga ko yagiye kuri taye nase yagiye kuri taye atabasha na taye mbonye twikomereze ikintu cyakabiri cyavugoga ngo nuko ngo ubwo yavaga muri Amerika ngo ashaka kuba ngo yari bagishije inda n'amakuru avuga uvuga ko bibaye byarabaye yaba afite forme zo kwiga ubwo nyine bivuga yuko niba iko kwiyo nda yarayibagishije nkuko bivugwa uko nyine ushaka kuba nyine yaravuze ati ngende umunyantege nke sinjye kwirukanka na zanitura sindangye kanameneka kandi yo ndarapfuye nese niba kubazinda nese niba kubazinda bivuga ko kirira umunsi umwe ya yakwitoneka ntihana kwitoneka nese no byumva wowe ayo n'amakuru avuga bibruce mero dubwo nagarakira Bruce Melody abadatu ubwindaye niba barayibaze nagarakira kuki mushaka kumwirukansa hari bwa buboro abazungu bazanye itaye bati mushaka kumwirukansa mazinda yimeneka hari bwa bubobwo ro Bruce Melody nagara umwana wo mubakire kuko hari ububoro abantu bagenda bahagazeho batembera urumva gukoreshwa n'amashanyarazi ukaba wazenguruka hano hose kandi ugataramira none se wigeze ubona hari umuntu bahoma bahere nanye ngo bahoma bahereza nusa sima yo guhoma inda wabonye sima inda hari baho ubwo rero amakuru niba avugwa amakuru avuga kuko niba Bruce Melody yaragabanyije nda ejo ndabizi ko nanuza na Brian barabimushinjije ngo yagiye kwa muganga cyagiye yararwaye maze iminsi ngo arwaye ngo yari yagize ngo ikibazo umuntu ngo baramubaze mu nda ngo abandi bavuga ngo yagiye ngo kugabanyisha niba ngo ari amabere ibintu byo kugabanyisha nabyo muri iminsi ngiye maze kubirambirwa yikishaje bareko muri imisi arema makuru ibihuwa kuko umuntu azana rero nzakora urutonde rw'abantu bagomba kugabanyisha nda nzahera kuri nde tuzabanze nawe uhereho nawe ubwa turabigushinje yo nda ufite nda nawe urayifite ubwo nyine muzanyere kuwa yineye twikomereza twakomeje ibyo ni byavugwaga yego impamvu ya mbere twashanze ko aruka ashobora kuba afite intege nke ari uko afite intege nke adashobora kwirukanka byamutera ikibazo Imamvu yakabiri twabonye yuko yasabye ko bamwubakira stage hariya. Hafi y'abafana. Arabyanga. Hafi y'abafana wenda bize kumworeza. Hafi y'abafana so umufana uri muri VIP n'ese hari aho nihe batera stage hariya. Ngo nanjye nicyo ndi kwiba. Ubwo nyine bayitera ko hafi no kuri VIP kandi umufana ubyina bahehe. Abinyuma. Aba mu nyengero. Aba handi muri za bitanu na handi muri za handi yadatwikiriye. Nyine umukoma amashini haba. Abakanda nzugi diko twe tubita ku muhanda. Abakomanga nzuki niko twe tubita niho baba ari nyine niho bazi no kubyina akubita udupa nyine birangira niho baba ari ubwo rero babishoboye kubikora yari Bruce Melody nanye ngo Bruce Melody yari Riderman na Chris bishobore karigomba zikwiruka karigomba gusuje karigombe no muhanzi mwiza kandi maze igiye muri industry urumva cyizigiye yego kandi uba hafi n'ifiti ya hafi ya Riderman kandi no umuntu mu backing mu bitaramo byose yego urumva ubwo rero niba karigomba ashyiramo timba kivukangana na timba Riderman nawe akaba ari hafi y'abaguruka ni umusaza we rwose abari ku ntegeze nta kintu wazumva ko nibisumize nta basirikare Krisizi niba kiri umwana agifite itoto. Yari rukansa cha mukamenge ahantu hose muri twatuye twa hose. Hano mu nyakabanda hose. Panya sosa arazizi. Krisizi uzamubaze na panya mu nyakabanda nimwe atazi. Ni kavukire wa. Mubaze mu nyakabanda, mubaze muri Karabaye, mubaze mu mukamenge, mubaze na panya nimwe ushaka kumbwira ngo dushatse guhurira hehe harya ku musozi bayita mukira. Mojari. Ni mojari mo Kigali. Na za yanza ukumubwira ngo hagarika krisizi mu nyakabantu umubwire ngo duciye muri umusozi kugira ngo tugere kuri nuzi kuryanyuma tutanyuze kuri kaburi tutanyuze kuri kaburi turaca yakuyobora umubwire ngo tugere ngo tugiye hehe tugiye kuri ya shuri yareje imuganza ati tugiye imuganza tuve hano mu nyakabanda twaca yahita kugeza ni modoka nago yamutanga ndakubwiza ukuri ubwo rero ni washoye kwirukanka hari ahantu se ko yahirukanka ese niba yirukanse ishyamba rizamuka ni gutana ni ngo kwirukanka umusaza muragira ngo yirukanke indodo zivemo ibyo ni ibivugo nibyo mu mwifurize ubwo niba ariko zika ubuzima buruta amafaranga niba kuguru ubwo turasaba abaganga bazadushakire sima bashyira kunda kuko umuntu niba ajaje yibagisha inda ajya shyiraho sima kugira ngo itazaturika wamfura ngiye kuganira nawe ngo se umuntu bamukotera
hoya mu rwego kugira ngo nyine ndetagira nese kucyo kuguru ba gushyiraho simu ariko nabonye n'umutwari ari masque bashyiramo eh nkuko kuguru nako iyo bakubaze hari urukweto bambika mvangubwira kana umuntu ageze ahantu yanga ibiceribwo no kuvuga ngo n'umune ntaga bamerewe neza nyine ni ikibazo ni ikibazo rero buriya nabo zadusobanura umunsi wo tubwira ikibazo yagize kwako ibindi kuvuga ni byavuzwe ku mihanda bitewe nuko abantu bumva iki ariko reka nkubwira akantu hise mbonamo kandi tuzamenya impamvu muri simero dianze ko abantu bamubona ku kibuga cy'indege none se niba mwe mu muzi yaragiye angana ukuntu ubwo mu banyagarutse ari maneke ese mwabonye yaragabanutse nyine wasanga ibyo yakwepye akavuga ati abandi makuru ashaka kumbara ati kugarutse yarabaye maneke none ikibazo nshaka kukubaza ni iki ese bwo burugabanyije nda mubibo wundi ukamubaza ikibazo abantu aba ndaza gusaba jadase gushaka ka video akanyuzemo ego arimo gutera penalty nuza wiwabo yego ariko mubwira ngo gwarana mwica ahubwo nge narakabonye wabonye inda yaragiye uko biri kose naga ariko ameze nka kwakundi kwa mbere nta kibazo ariko ubwo ayo namakuru yavugwaga na makuru abari ku mihanda tuba turi kunya tugaruka tugeze hehe byumuhubibyibukabije ikindi kibazo cyabayeho nacyo ngo gishobora kuba cyarateye ikibazo ngo nuko ushobora gusanga amafaranga yahawe ngo ko kigali arebye akabona nyine nta kintu yamara ariko rero nanone ku rundi ruhande reka ngaruke ku kintu kimwe aribyo byo ndiho uvuga ati kare Coach Gayeri afite ubushobozi bwo kuba yakwanga amafaranga bitewe n'uko yabona mu mafaranga nakira azamumara bitewe n'iki n'ibikorwa cyangwa se izina ndafite cyane ko abahanzi bamaze kuba banini urabizi ubusanga bafite fakture batajya bajya munsi iyo muri ku negosia wabaye abanje kuguha fakture atajya ajya munsi yego ugasanga rero iyo fakture nuna ya affordinga ariko izindi kondisiyo ushaka kuza gushyiraho wenda bo batanabyiba bati hapa ari amafaranga twavuye niba twana yemeye ariko twe turi kumva no kondisi uri kuduha zindi ku ruhande zo zibusanyije n'amafaranga wenda baduha byasaba kuyongera umuhanzi afite uburenganzira bwo kubyanga tabasha kubyemera ngo agakansoringa inoza yawe bikomereza umuhanzi afite uburenganzira bwo kubyanga rwose yes ubwo bivuga ngo rero Bruce Melody yicara azadu atatubwiza ukuri ubu twebwe turi kuvuga ibyo ku muhanda kandi buryo ngo ushobora gukubita ngo mutunyoni twinshi burango ngo agapfegere ya nabo yabavango ngo nandi urivugira ubusa ubwo nyine tuzamenya kuri buranako nibazonya kwicara kuri ya platform yaba akabonya akabitubwira byose tukabyumva tuzabyumva ariko icyo ikintu kimwe mbashije kumenya karakana baye yaragakoze muze cyo barajemo amafaranga ariko se tureke nibyo byose biri kuvugwa Bruce Melody nubundi wenda ibyo kwibigisha tubireke ibyo cyo kuba wenda bataramwubakiye stage nabyo tubireke tuvuga ko amafaranga bamuhaye nubundi yari yayemeye nubundi kwako niba baramushyize kuri affiche yari yayemeye wenda kondisi akabera zigora ariko se ubundi Bruce Melody ashobora kwirukanka ikira kibuga cy'Inyamibwa Pele Stadium yabishobora yabishobora nukuri uravugisha ukuri mana yanjye Shaho gereka kubeshya se katigeza bihakana tigeza avuga ko adafite imbaraga za kwirukanka ahantu kure uratuma ndi ndewe kubihakana ahubwo naze yanonsa ati ngiye imbaraga mfite ntizinyemera kwirukankano nkari Bruce Melody ntabwo yabishobora wamfura ushaka gutuma umuntu yitura hasi kandi afite ibiceri se wagukuza ibiceri se no kwirukanka bihurira hehe ariko aje no kubara akavuga ati nshobora kwirukanka nkikubita hasi nakwikubita hasi bikaba indi nkuru hari umutima urahagarara uzi kwirukanka buriya cyane ko reka nkwereke cyane ko management ni abantu basobanutse bafite ubwenge ushobora kuvuga ati mu rwego rw'izina ryawe n'ibiro n'uburyo ushaka kwirukamo ushobora kwikubita hasi twe tugakuramo ikindi kibazo kirengeje icyo twakabaye twungukira amafaranga baduhaye ibyo bintu tubyihure iyo kondisiyo baduhaye tutayishoboye ntituna performing ibyo ntibyashoboka kizige njye nabyo nanzu iyo ibyo bintu ariko ntibyavuzwe ntibyavuzwe biri imihanda byavuzwe turagaruka ku byavuzwe kuko tuzamenya ukuri yego twikomereze twakomeje muno muzindi nkuru ziba zivuga kuri imihanda yego ikibuno cyitwa Mutesi Jolly cyateje ikibazo gikomeye cyane cyahungabanyije imbuga nkoranyambaga cyane ko yanitangarije ko yari yagiye mu ahantu runaka yatumiwe agenda muri ngo muri classe ibintu bigaragazwa n'ifoto yamaze gushyira hanze ari kugenda rwose cyangwa se video ari kwikata yerekana imiterere y'inyuma genda iyo bigita ngo ni zigizage mbese sinzi uburyo mpaye numva mu giswahili bavuga sinzi uburyo bavugamo neza ariko icyabayeho cyo nuko ikibuno cye cyamaze
uhanze ari na mpamvu internet z'ejo ziriwe zidakora cyatigishije abantu imve internet z'ejo ziriwe zidakora neza kuko umuntu wese yageraga kujya gushaka iyo video agasanga internet nikora akwiye muhitira uzabaze ka buto ni banke ni ubizi neza nge nabyo nzi internet zo ziriwe zidakora abantu birwa banyeganyeza ba complaining twirwa tu amatelefone twa tugiye kwemera tugira ngo yagize ikibazo teje ikibazo cy'um internet zidakora nge narumiwe na canary box yaje gutanga itangaza avuga ngo mwihangane ikibazo ngo cyaturutse mu cyaturutse bivuge wa mfura ngo cyaturutse ikibazo ngo cyaturutse era hari hari yari message y'abantu bavanze kubihuza niya ava rimwe turabakiriya babo kana bo tujye tubavuga nabo batazagira reka ngusomere message canary box yavu yatanze hano sha wa mfura irihesha sana no internet ziracyagenda nabi nabwo ariko zabyutse zicumbagira nanu ziracumbegera mwana cyacumbagira banza abantu bakiri kureba ino video ya jore bareba mabuno ye ariko koko eh mana we ngo tugize ikibazo ku murongo wa internet wacu ngo internet ushobora kugenda gahoro abatekinisiye bari bacu bari gukora ibishoboka byose ngo bikemuke vuba tubiseguyeho urumva mana yanjye akorekano ngere ndeba aka video niba ndi bukabone kuwe internet none yiri hano hari ndi message bavuze ngo iki kibazo ngo cyabereye hehe mwumfuramo ariko byarabaye ejo ndaza message ndaza kongera nyirebe neza rwose eh ariko iyi video cyangwa se aya mashusho yateje ikibazo gikomeye dahako hari nabatabuze kuvuga yuko ngo ngashaka kuba nengo yariyongeresheje ikibuno na makuru ari imihanda ariko afite no mubyihose ukore ahantu hose bigaragara kirazira kikazizwa na misu byibuha wabaye ute wowe ari kuri amande yararangiye mane nyuma manda sirangira gute kurya aho yagiye mu kongereza se umwari muri kumwe nyine ndi kukubwira nyuma yaho manda irangiye akajya hundi yayobotse byibwanga abandi bose ahinduka ibihe nese yarangira gute titira rayiguma ariko bibinuka byahinduka titira nyine niye nese uyu munsi kucya ari tukibona mu bikorwa ukiri gukora abandi bari nese ko njande bagafata bajya mugiranya na kera kinanutse mwe muramwifuza akakomeza konaka cyakuri ahubwo nibwo meze gusaba adashaka gafoto ka kera ke akira akamaneke ashake nakubu yambaye izapanaro za z'abantu z'abantu babagiye gusaba akazi cyangwa se z'abagore nyine bihaye hanyuma mutu namwe muzeye muri iyo foto muze kutubwira niba iyo comparaison yaguma nanuse cyangwa yaguma ukongo kameze ariko muhire n'uje unavuga ukereze ra foto yasohotse yaje muri anniversaire y'abandi kandi ibyo nshaka kugarukaho ikindi kibazo abantu baje kwibaza urumva n'ukubona couple yuwitwa Muyomba Thomas cyangwa se Tom Close yego ari kumwe n'umufasha we Tricia wagize isabukuru y'amavuko yego akaba ari kumwe n'uwitwa Deben na Pamela Makeremana Knowless akaza Kremana Knowless ariko tukabona uwitwa Mutesi Jory ahagaze bwuma wenyine kandi nawe ari mu ifoto y'amakupu kandi ari mu ifoto y'amakupu urumva ko kano ariko yamaze kwanonsa kuva kera ko ibintu by'abagabo rwose atari ibintu bye sinzi impamvu mukunda kumugarukaho mu mwandiko mu mugaruka kandi bizagukoraho n'urese ko ari we byivugiye ko ibintu by'abagabo ni icyo agatanga nayo twabaje tunibaza umuntu wafashe iyo foto twibaza niba ari umukozi wo kwa Tom Close akundi wamugani kuki batatubwira dushaka kumenya umuntu wanayifashe iyo foto mutubabarire mutubore mutubwire tutazicwa twe nirunga dushaka kumenya umuntu wafashe agafoto iriya foto rwose ya portrait nziza koko nshaka nayo kumumenya mumbabarire ariko bari abantu n'abantu bategura bashaka kwabazanya n'umuntu ashaka gufotora naga ari umukozi wo mu rugo kucyataba umukozi se cyangwa umuntu wenda bahamagaye uzabaze uriya muntu dushaka kumumenya uzi gufotora neza kuriya muri kondisiyo se yahawe muri kondisiyo yahawe ntagomba kuza muri frame inde uwafotoye ariko ubaze umuntu uzi gufotora ni nishyira muri miriwa cyangwa tumone muri televiziyo ahubwo se kucya tanakoza akanuza gutya uriya muntu afite ubwenge kucya tishyize mu gaserifi uriya muntu nakasa mutwe reka nongere mwereke iyi foto wamfuraho
jadaze ko kadushira urebe urebe ubwenge bw'uyu muntu wafotoye ino foto nese tuvuga ngo hari selfie ono kandi sha nta selfie nta kirahure kigeze kizi inyuma wenda ngo tumubone muri frame y'inyuma hari selfie za kera zajyaga ziza accounting down ni buri amasegonda 10 urumva aka gafoto kari hewe mwaka ese ukabutekereza ko umuntu wifotoye ari inde cyangwa ari muntu cyo story kizo foto za kera za selfie yego cyo kuma telefone yigeze kuza washyiragamo nuza timing ono ugashyiramo amasegonda nk'10 ono telefone mugahita mugenda mukayishyira nkariya ukahituza nawe imbere tuza wirukanka gahitujyamo wamara kwiruka ngo mugahita amagara mufata posteri ubye yafotoraga nabi mwasubiragamo ifoto nk'inshuro 80 ariko ngwiza ukuri iyo self time nayakoreshejwe hariya icyagaragaye nuko hari hari undi muntu uhagaze kuri telefone uri gufotora cyane ko nanuza namafata agiye atandukanye bafashe ni wowe yafashe kuko ntigeze agaruka bakira iriya foto nagari ya kamera niya telefone niya telefone nagari ya nikoni watendi wati cyangwa se abandi bajya bafotora bajo ri cyangwa se bamwe bajya bafotora badebe nagari bo iri foto ya fotowe na iPhone ngaho none wasemenya na noza yawe buri gimeze urumva eh iri ya foto ya fotowe na iPhone reka nongere nitegeze kano gafoto we umbabarije Mutesi Jolie mihanda arayihariye nanone. Reka nkarebe kano gafoto rwose. Ntago babashaka kuvomitwe abantu. Reka gafoto kari keza. Karaburamo uwo muntu wafotoye. Kabaramo gafoto. Ako harimo kondisiyo nyinshi. Reba inzu yari imeze kuriya irimo ibintu byose ariko bakamubwira ati ufotorera ahantu utari buze kugaruka nko muri miroir ngo tukubonemo. Wano zikiro ndi kubona. Agafotorera muri yango zituma nta hantu ho yagaragara. Kirono kigoye none ndi kubona none kano kanya. Nuko iyi foto aka kanya tuvugana aho ndimo kuyishakisha hose. Naho ndi kuyibona. Kwera ko iyi foto bwa mbere nyibona nayibonye ku rukuta rwa DBN. Iyi foto ntago ikiriho urumva erega ntago mwa muburuhiye mwa yo mwatangiye kuba gikimanga bahita bazo platform ya nusaye Tom Close nk'umugabo bayiri movinze nayiriho urumva iyi foto nanone yongeye nyirebye kuwageza anniversaire ari we Tricia madame wa Tom Close iyi foto nayiriho urumva Muhamuri gukomeretsa undi mwana mana. Ese kuki mu mugaro ko mu mwandiko muvuga ko nta muntu bari bahagararanye nka couple urumva batagomba kuyikuraho. Iyi foto aho anose nkubwiye ya buri wirengero. Urumva wamfura we. None se wamfura we iyi foto irengeye mwo kabyaramo. Iyi foto izisi. Erega nyuma y'umunwa mwa muri kuba kubitanyene mu bashyira ku gitutu. Cyangwa iyi foto shabaje kuyanariza ubona. Bakazamo n'ubuzima bwe bwite ngo nta muntu bari bahagarara. Bari bizibiti sha. Bayirigishije nyine bayikura. Irarigise? Iyi foto z'uko. Urumva deja abantu batatu bose urebye bingenze bayipostinze bayikuyeho. Ntayiriho. None. Barangizwa n'iki? Yoro nayo ni teniyo n'indi nkuru nanone rero. Iyo ni breaking news yihuse kuki yavuye ku rutazamba ngo breaking news nore se nawe uri hose reba no kwanoresa reba no kwanoresa reka nawe yavuye na kerema kandi abantu hose ndizera neza ko bari bayipost n'usanga nta hantu iri ugumenye ko nyine ari indi breaking news nawe yagiye kuza reka ndebe wamfura we wamfura we reka nange nigane wa mutipe nuza devu ngo breaking news ngo iyi foto nayihari iri hehe iri kuri platform umugore wibana inde ngo nyine ngo ni uwibana yabuze umugabo nyine abase kuba afite abagabo ushaka kuzana umugore ngo wibana gute iki yari iki kimwe breaking news iyi foto ari kuri platform z'abantu bose bagaragaye hariya nazi kuri kuza yabo bose bazikuye bigaragara yuko iyi foto ubwo harimo ibizibiti umuntu ashaka kuba yakwanariza akamenya umuntu uwo ari we kuba baramuteye inkuru bavuga ngo nta muntu we bari bahagaranye kandi abandi ari kupfa none ibaza yuko niba barayipostinze aka kanya twese tukaba tutari kuyibona kandi none ikintu njye nanahamye nshobora gufata amakuru nka 80 nuko kugira ngo bazikure nyirubwite wavuzwemo cyane abagarutsemo nk'umuntu utari ufite uwo bahagararanye yabigira mu ruhare akavuga ati iyo foto mwambare mukayisiba ko nubwo batangiye kuyigira inkuru
urumva ndene byashoboka ubutrese yayikoraho ku giti cye nta message turuze kwa reka mbagati yinkurireho ndabona itangiye kuza mu mwandiko beka mbegi foto we aho gukubise hasi wo uzamura ibintu none dore birangiye abantu bakuyeho y'intoro siko binkozeho ifoto tuyiburi irengero kandi bari bazi postings cyane rega byari ifoto z'ibyishimo none se abana bari bahuje none dore bazi sibyesha bazi sibyo bazisimbuza izindi foto za Tris nyene zisanzwe bamugira ngo happy humans day happy what happy what ubwo nyine bwo nyine dukomyeho situkanye ku musozo nitubonye ibya The Ben yego nitubonye uburyo yagiye muri America ibyo ari mujyanye byo twari tubizi ariko bimwe mu byavuzwe nibyo twongeye tugarukaho nanye ngo The Ben Bruce Melody nitubonye ibyo kuri stade kuri Pele Stadium haraho rwose nanye uko yanze kwirukanwa ikibuka nda mwumva tukareba impamvu bitewe n'ibivugwa ku muhanda nawe ari wowe wajya kwiruka tugeta tureba urwego rwa Bruce Melody urwari rwo tugeta tureba n'urwa Raidaman urwari rwo bivuga ngo Raidaman rero uyu munsi ujye mu mutumira abari kumwe na Karigombe birukanwa ariko na Bruce Melody buryo yamushishikariza kuza mu gasaho nanga kugira ngo arebe ko ya imiterere ya ubwo azaze tumuheze promotion nawe rero azaze azaze arakemerewe nazaze na Karigombe urumva azaze na Karigombe kizigere ka dushimira abantu tubabwire ngo bino ni ibitekerezo byacu bidakuraho ibyo abantu ko barimo kandi bimwe muri byo ni biba bivugwa ku mihanda ntagara amakuru mamu wakoze wa mugabo wakoze rwose urakoze kubwino bwawe n'abadukurikiye kandi babugomba gukira muri comment nawe bakabyumva cyane ari ushobora no kuba afite n'amakuru wenda yanda adasangiza ariho nimero za telefone bakabitubwira ejo tukazagaruka mu wundi mwandiko nabyo tubyanonze ariko iyi foto ku munsi w'ejo tugomba kuyigaruka iyi foto ngomba ngiye kugaruka nashyushye kuko ukomye ahantu none abantu bakoye amafoto ejo nagomba gushaka none impamvu intandaro y'amafoto impamvu yahise ava ku nkuta z'abantu sawa rero nakoze cyane kwitabira mwabantu sawa